Bakunzi ba Kamanzi Official ndabasuhuje cyane nifuriza buri wese kugubwa neza aho aherereye. Ni wa mwanya rero tuganiramo ibyerekeye Pi Network kugira ngo dukomeze kunguka muri uru rugendo twitegura byinshi kuri yo. Turibukiranye yuko tugifite itangazo ryo ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri rifungura Open Network cyangwa se rishyira ku mugaragaro ikoreshwa rya Pi Network nta mupaka ku bapayiniya bose, aho buri wese yaba aherereye ku isi mugahererekanya ibicuruzwa cyangwa se serivisi mwishyuranye Pi coin cyangwa se ifaranga rya Pi. Itangazo hagaragaramo yuko ari n'amahirwe yafunguriwe ku masoko y'amakriptocurrency ndetse no mu ruhando rwa fiat money cyangwa se amafaranga afatika. Ibi byose ariko mukibuka yuko tugomba kubikora dukoranye na company zifitanye imikoranire n'ubufatanye na Pi Network, tukaba mu itangazo tubonamo urutonde rwazo. Kugeza ubu tukaba tugifite izigera kuri enye. Izo ngizo enye rero buri wese akwiye kuzimenya akareka kugira ibyo yitiranya mvuga. Nk'ubu ngubu hari inkuru yari ikoroje, byinshi byatangiye kuba niba nabyita agaterera nzamba. Pi irimo irakora akantu, umushinga urimo kuvugisha benshi, ahari wenda twakwibutsa abantu izi company zemewe zimaze gushyirwa ku rutonde kugira ngo abantu bazimenye. Izi nizo zimaze kwemezwa zikorana na Pi Network, zimaze kuba eshanu. Ejo zari enye, none hamaze kuboneka iya gatanu. Iya mbere ni OKX ku rutonde rwa mbere, iya kabiri hariho ByteGate, iya gatatu hariho Get.io, iya kane hariho Finex, iya gatanu imaze kujyaho Mexi. Izo zose rero tuzagira umwanya wo kugenda tuzivugaho. Bigaragara yuko ibi bintu nta mikino abantu benshi bari bamenyereye nka za Binance z'ibigugu, ariko mu by'ukuri ntayo tubona ku rutonde. Ni ukuvuga ngo umuntu wese uzakubwira yuko afite ibyo akorana na Pi atarajya ku rutonde rwa company zakoze KYB, iyo ngiyo ntabwo yemewe habe na gatoya, muyitondere. Nibyo rero byabaye mu Bushinwa, aho hagaragaye abiyitirira, niba atari bo ni abandi babikoze. Ikigo kimwe cyo mu Bushinwa cyitwa Mr. Zhu cyarikoroje gite rero. Bagize batya bandika inkuru yuko polisi yihanije ibyo bikorwa bya Pi Network bikorwa n'icyo kigo mbega. Ariko Pi Network icyo yakoze yagaragaje yuko nta mikoranire ifitanye n'icyo kigo cyangwa ibe ifite ibyo yayitumye, igaragaza ko itari no ku rutonde rwabo. Bityo rero ko abantu bashobora kugira gute kuba bababeshyera, bagaragaza ibyabo byose. Ni icyitwa Byte. Ibi rero ni iki? Abantu bose benshi bakomeje kwiyitirira ibikorwa bya Pi. Ibyo ntabwo ari byo, abe namba. No kwitonda umupayiniya wese aho ari. Hari ibyiza birimo kuduteganirizwa bigiye kuza, turabasaba kwitonda kugira ngo mubimenye, mubyirinde, ahubwo mutegereze amatangazo n'imyanzuro bisohoka umunsi ku munsi bigamije ineza y'abapayiniya. Hari ubutumwa rero nyuma yo kwihaniza ibyo no kugasaba abantu kubyirinda,
Pi Network yatanze ku rukuta rwabo rwa X. Hari n'ubundi butumwa yasohoye, ubu tuvugana ntabwo iki kiganiro bumaze amasaha 3 ku rukuta rwabo rwa X, bagaragaza ko Open Network ari urufunguzo rw'intego za Pi. Open Network is key to Pi's mission. Abantu benshi babimenye. Open Network has unlocked Pi's thriving ecosystem, innovative applications, and extensive peer-to-peer network for integration with the broader blockchain world. Open Network was key to Pi's mission to create an inclusive, utility-driven, and widely adopted cryptocurrency that is accessible to anyone. Intego ya Pi nyirizina. Open Network yabaye urufunguzo rufungura ugukura cyangwa se iterambere rya ecosystem ya Pi, guhanga applications zirimo udushya ndetse no kwagura ihererekanya y'amafaranga ku bapayiniya bose aho baherereye ku isi. Iyo networking igamije guhuza za blockchains zo ku isi cyangwa se kugira imikoranire. Open Network rero yari urufunguzo rw'intego za Pi mu kurema aho bifasha buri wese kujyamo, ndetse n'ibikorwa navuga ibikorwa remezo no guteza imbere ibikorwa remezo no kwagura imikoranire na cryptocurrencies cyangwa se mu ruhando rwa cryptocurrency ishobora kugera kuri buri wese. Mbese mu yuko nguko menevale nk'umujye muyihanganira. Uriya rero utumva ibi arahuzagurika, iyo utumva ibi urahuzagurika. Ndasaba abantu ngo mureke guhuzagurika, mureke gushyuhaguza, mureke kwiruka mutazi iyo muva niyo mujya, ubwo biba byumvikana ko butazi naho ugeze. Ahubwo ndasaba buri wese gukomeza gukurikira ibiganiro tubagezaho. Ubu mbabazwa n'ukuntu abantu benshi ejo bundi bagize batya barabahurutura bakura imiti babagira gute ibintu byacitse. Masherame Pi yatangire kuri aya n'aya ntayo. Mutuze. Igiciro cyabaye igiciro. Pi nta kibazo cy'igiciro ifite, ku igiciro kirahari. Ejo nababwiraga ukuntu hano aho batangaje yuko ku ikubitiro hari ibyo bagiye gutangaza, mu cyumweru gitaha bazatwereka ibicuruzwa bimwe bazajya batugezaho cyangwa se baduha, abishoboye bakabigura. Ese mutekereza ko ibyo biciro bizaza ibyo bicuruzwa bizaza nta giciro kiriho? Ese mbabaza ikindi, mutekereze neza ngo kiriya giciro cyanditswe muri systeme za Pi, kubera iki cyanditswemo? Kuki kitakuwemo? Kuki kitavuzweho? Kuki kitagabanyutse? Kuki kitongerewe? Ako ngako ni ibibazo nawe wakwibaza. Igikurikiye ni iki? Tuza. Turasaba payiniya gutuza. Mudufashe mukurikire amakuru. Ngiye Kamanzi Official, nimukurikire mwumve, tubaha amakuru ku munsi. Mukurikire Ihumure TV mu buryo bwa video. Singiye kubirataho ngo ngire gute ngo mbibutse byashize, ariko mwibuka ibintu nagiye mbabwira. Murebe ibimaze kuba. Amakuru y'ukuri hari imbuga Pi agaragaraho niho tuyakura. Iyo tubabwiye ibindi bitara ibyo ngibyo nibyo dutekereza, ariko no gutekereza ni byiza ushingiye ku by'ukuri byatangajwe. Ejo bundi turimo tujya impaka n'abandi mbabwira iby'ibiciro, abantu banyamagana bagira gute, ariko se mwe mwantutse ndabashimira kuko mwurushaho gutuma nanjye niga nkarushaho guhangana n'ibyo bitero. Nkabona ukuri, mudukurikire nyamara dukurikire, aratakara. Rero narababwiye ejo bundi mwirinde ibihuha,
mwirinde ibinyoma n'ibindi nagiye mbabwira, mushaka amakuru, nta kindi kibiri gituma n'abaforoderi, nababwiye abaforoderi mubirinde. None ingabo barabihaniza bateye na paye yavuze ati karaka abo bantu ntitwazi ntitukorana nabo, bityo nta bikorwa bya paye byigeze bivogera byiyamwe na polisi mu Bushinwa kuko nta paye ikorerayo. Paye ni ikigo gifite kigendera ku mategeko, n'ubu tugendera ku mategeko, nta hantu twahuriye n'iyo polisi y'Ubushinwa, local police ntawe. Uwo Mr. Zhu batatse ntawe dukorana nawe, mwakabaye mumubona ku rutonde hano rw'abemewe na Pi Network, ntawe uriho. Attention, mwirinde abaforoderi, mwirinde ibihuha, mwirinde ibinyoma, sibyo? Ibyo bintu bitatu narabibabwiye, musubizwemo video zirahari, singiye kubisubiramo. N'ubu nibyo biri byibonekeza. Abantu ejo bundi bahurudutse ngo baratradinga, ngo baratanga ibicupuri, babitesheje agaciro ibyo byose. Nongere mburira abantu bagiye biba paye z'abantu. Naraye mbonye paye babibye muri memo, nta kintu cyanditsemo, cyaba cyarakozwe. Kandi muri paye hemewe ibintu bibiri: kugurisha ibicuruzwa ndetse na serivisi. Ikitari ibicuruzwa na serivisi birihe nta na kimwe. Umuntu wese ufite paye zimeze gutya, konti imeze ityo bibye muri memo, akaba nta kintu kirimo, ukaba utagaragazamo ko hari ikintu mwaguze, nkurahiye ko ufite ibibazo. Tabara turipotingire kwa timu, tubamenyesha ikibazo ko kiri, dufite ukuntu twandika tukaripotinga. Hasigaye wicara uri umwere uvuga uti reka da, sinigeze ngira uruhare mu bikorwa bidahwitse byakorewe kuri konti yanjye bisohora paye. Amuna inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi, nabaciriye imigani bandi bamenye ukundi n'ibiki ntacyo. Iyi minsi niyo izaca urubanza, umucamanza uruta abandi ni iminsi, reka tuyigendemo. Rero nimutuze, umuntu ufite paye ze naziryamyeho imyaka 6 mumaze, ntacyo mwazimazaga, none bafunguye nibwo mwumva byuko bacyacitse. Nimutuze, mutuze, mutaba babiguma bigeze ku munwa nyamo, mutuze mukurikira amakuru turayabaho umunsi ku munsi. Ahasigaye murebe ko mutazarya ibyiza bya paye. Mwirirweho mugire weekend nziza. Abankeneye nimero zanjye ziba ziri aho ngaho muri description, muze mbafashe cyo ukeneye ko gufasha. Mpamagara uti ndi kanaka nkeneye gufasha kuri paye, kubijyanye na paye, nakubona he, birasaba iki? Ibyo bintu birabananiye koko. Ahasigaye dufatanye urugendo, ababishaka tuzagerayo amahoro, mugubwe neza di.